Noneho ikibazo Muyoboke afite ntabwo ari Yago. Habe namba. Noneho ikibazo The Ben afite ntabwo ari Yago. Noneho ikibazo cyatumye wa muhungu uba muri Amerika w'inyinya yaje Meddy. Meddy, ntabwo ikibazo afite ari Yago, sibyo? Yego. Noneho abantu barimo kuvuga ko bakorera baba bari ku ruhande rwa Bruce Melody batuka abandi, ntabwo ari Yago, sibyo? Hano rero RIB yatanze akanini k'umuriro. Dr Murangira yasobanuye ko uyu munyamakuru nawe afite akandi gatsiko yise Big Energy. Muri iriya commentaire nakabonyemo. Ahantu bitakibaho. Reka tube kugera kure cyane, tubanze twakire Scovia Mutesi kuri tekinike mudushyireho. Baramutse neza, Scovia? Baramutse. Amakuru? Makuru ni meza, ahubwo yaduhe wowe uyafite. Arayampa, nanjye urayampa. RIB irabyumva nkatwe, yumva nawe ngo yagiye. Ariko Ça veut dire quoi? ariko Ushatse kuvuga ntabwo iki? bisobanura ko Nta n'igihambaye. Ntabwo bisobanura ko umuntu wese RIB ikeka igomba kuba imufunze. Oya, ariko uko yakurikirana runaka na runaka idafite ikiri kumukurikirana, idafite n'icyamukekaho, numva abo bantu babiri None se batandukanye ndimo mu ndakubwira mboni za RIB. Niba ku munsi RIB ishobora kwakira abantu nk'igihumbi, igasanga 10 nibo baregwa ibyaha bikomeye itarekura, abandi ikabarekura, bafite nabo ibikomeye. Ariko za mpamvu babura umucamanza yita ngo impamvu zikomeye zituma ukurikiranwa, njye ntabwo mfite ikibazo cy'uko Yago atari afunze. Oya, nanjye nta kibazo mufiteho. Nyine ahubwo njye urasa nkaho urega RIB kuki yabacika. Jya uburyo bwo kuvuga ngo natwe twumva byananiye kubatandukanya nuko n'abaturage baba bumva. Urumva harimo ibintu bibiri abaturage bagomba gutandukanya. Hari ukuntu umuntu baza ngo natanze ikirego kuri RIB ntibansubiza, wamaze uti wagitanze, ati kuri Twitter. Kuri Twitter ntabwo ari kuri RIB. Yaramenyesheje, ubwo nicyo cyaba We cyarabaye. asa nkaho yatanze amakuru y'uko hari ikibazo afite. Ubundi inkuru ya Yago ujya gutangira na bagenzi be, ngewe icyo ntakunze ntumvikanyeho na Thierry ni uko muri iki kiganiro asa nkaho yari yaje kuganira Yago. Ariko Ntabwo yari yaje bishoboka ko yari kuganira yaje ikibazo. Ariko bishoboka ko umutumirwa ariyo ngingo yamushakaga. Ibibazo biri hagati ye n'abandi nibyo. Kuko n'ubundi Ariko yagiye azana ngewe ubushize nari ndimo mvuga nti RIB iri ku mugonero, ubu nari nzi ko ugeze ku muyumba. Iza Kigali. Ariko birangiye isubiye i Muhanga. Ngaho. Noneho n'imihanda ko idahura. Ikibazo gihari, ntekereza ko uriya mwanya Dr Thierry nk'umuvugizi wa RIB yari abonye, yari akwiye kuba yavuze ku bibazo bihari, noneho bariya bantu bandi akabazana nk'ingero. Ariko ushobora Ariko imeze nk'iyabifashe nka Nta kintu bisubiza muri statement y'uyu mugabo. Umva, Yavuze kuri Yago, Hari yirengagiza akantu udutsiko yakoresheje tundi. umuvugizi. Buretse. Tumva dushyizemo nk'ijwi, yego. Urumva hari ibintu, yewe urumva ubushe naravuze ngo ni gute iyi nduru irota, RIB ikaguma mu ofisi igaceceka? Dore igisubizo ngiki nicyo yajya ngo Ntacyo, ntacyo afite uretse ibyo. Ngo yaramutumije. Yagitanze. Ibisubizo yabitanze. Yabitanze. Yaramutumije. N'imyitangirizwa abwira abantu mwese mwakoze retweet. Yakubwiye ngo ibintu byo kuri tubuse, ngo ibyo ni ibikize, ngo kuba bivugiye hariya se biriya ngo ni ukuduha ikibazo, we ni social media. Aribyo bavugaga mu kanya. Ngo ni social media nyine, Aribyo ntabwo hari ariho yavugaga. batangira ikibazo. Ntabwo ikirego bagitangira kuri YouTube. Umunyamakuru ati ariko umuntu yaratatse, aranabatakira, mu batakira nabo bakajya bashyira. Ahubwo nyine ngewe ikibazo nagize ni Uretse kimwe. gato, ngewe mfite ijwi rya Thierry ndimo nshaka hano uko narishyize. Urumva? Ikintu gihari, Thierry icyo arimo adukora ni iki gituma nkubwira ngo yagize Yago nkaho ari we kibazo gusa. Abandi ariko yabavuzemo. Bande? Abo bandi bavugwa mu mwandiko. Uretse gato wumve ubutumwa bwe. Umuntu wese uzi ko yari positinze cyangwa yakwirakwije amafuti yavuzwe na Yago, amafoto y'urukozasoni, ndabasaba ko mubisiba. Guhera uyu munsi n'uwakoze ikiganiro avuga kuri Yago agikureho, uwari positinze amafuti yavuze ayakureho. Nutayakuraho mu minsi mike urakurikirana, uraza gukurikirana. Utayakuraho araza gukurikirana. Aka ko ni aka extrait gato mu kiganiro. Nicyo ndimo mvuga hano. Ikintu gihari nonaha, ikibazo Muyoboke afite ntabwo ari Yago. Habe namba. Noneho ikibazo The Ben afite ntabwo ari Yago. Noneho ikibazo cyatumye wa muhungu uba muri Amerika w'inyinya yaje Meddy. Meddy, ntabwo ikibazo afite ari Yago, sibyo? Noneho abantu barimo kuvuga ko bakorera baba bari ku ruhande rwa Bruce Melody batuka abandi, ntabwo ari Yago, sibyo? Hano rero RIB yatanze akanini k'umuriro. Mbese yabaye ifunze ibintu idashoboye kujya Oya, kwirukamo. Ibibazo idashobora gukemura, yavuze ngo mufunge Yago. Ngewe icyo ntemera, Yago kuvuga ngo yaratatse imyaka 4 abura umufasha, yatatse ngo abura abafana bo kuza kumurwanira, ariko ntiyabuze RIB, kubera ko iyo avuga ngo yakorewe icyaha akabura RIB, kuki channel ye bayibye akamenya kuri RIB? Si uko? RIB igakurikirana. Ikanamufasha. Bakanamuregera urukiko. Ba Emurene, nabonye Emurene yasohoye ntuza, niba bayita certificat, nayo itangwa n'ibitaro ko umubyeyi we yitabye Imana, papa we, uwo Yago yavuze ko ari umujenosideri ufunze yamwihakanye. Urumva byafashe indi ntera. Urumva? Biri gusaba umuntu pepe wa survivor kwisobanura. Ntabwo ari ukwisobanura. Icyo Irene yakoze ni ukugira ngo abantu badafite umwanya wo gutekereza birenze badakomeza kugira ngo umubyeyi w'uyu muntu ariho kandi yarapfuye. Icya kabiri, Irene ntavuka wenyine, hari abandi bantu mwatatse batarimo kugaragara muri iki kibuga, sibyo? Nanone aha Yaguye urimo kuvugwa nonaha, ibi twese tuvuga ubu, ntimugire ngo Yago afite ikibazo, kuko we yahisemo kuba ikibazo, ariko abavandimwe n'umuryango nonaha bagize ibibazo kandi batarahisemo kuzaho ibibazo biri. Ariko ngewe icyo mvuga RIB ikwiye gukora, noneho hari terme imwe, buriya Abanyarwanda ni abahanga, hari ukuntu worora imbwa ukajya uyishumuriza abana b'abaturanyi binjiye. Barayorora. Ni ukoro. Barayicirira. Wicire ni ukuyizana. Ariko iyo iri mu rugo uba uyoroye. Ukarya unayitoza. None hari irindi Hatozwa imbwa, jambo uzi ntabwo bakoresha hatozwa se? abana b'abantu. Noneho iriya mbwa woroye rero, ukajya uyishumuriza ikarya abana b'abaturanyi, wowe kubera ko ari iyawe itararya umwana wawe ukumva birasanzwe, ariko iriya mbwa yamenyereye gufata kurya abantu, urakeka kurira umwana. Igihe cyose sosiyete yacu ikemera ko gutukana ari uburyo bw'intwaro yo kugira uwo urwanya, twigera ku birenge by'abatubanjirije. Muzi kubona umusitari nka Bruce Melody afite umuntu yibasiye? Muzi abantu uyu mugabo afite bamufana uko bangana? Benshi cyane. Muze kureba amashusho mu byo bise Iwacu Muzika. Iyo bavuze ngo Bruce Melody, ikibuga cyose ugira ngo bamenyemo inzuki zirabariye, barafana bakitera hejuru. Ni iki yavuga bareka kwemera? Byagora. Ariko niyo mpamvu na dogiteri yavuze ati aba bantu n'ubundi ngo muzabumve iyo bavuga ati bantu banjye, ubwo nyine bafite abantu babo. Ntabwo byabura, ntawe. Nanjye wasanga afite abantu babo. Badutsiko None se nyine. ntabwo Oya, not agatsiko. Ni ukuvuga ngo umuntu uzwi aba afite itsinda ry'abantu bamuri ritaziranye cyangwa riziranye, hariho abaziranye n'abataziranye bo gufana uriya muntu. Kambaho urugero, mujya mubona wa mwana ukina comedy muri ka Kigali utegura iriya comedy? Yes. Afite amashusho y'abantu barenga 20 batajya babura. Harimo na Cyane. Bahora bicaye imbere, barimo n'abandi wa hano ntazi icyo akora. Aragikora. Bivuze ngo bariya ni abantu be ahorana, bariya baraziranye, ariko hari abandi babafana batabazi. Hano rero Thierry, icyamunaniye mu nshingano RIB ifite, nako icyananiye RIB, Thierry kamureke, mu nshingano RIB ifite harimo gukumira, sibyo? Ni ugutanga inama. Buriya umuntu ushobora kumubwira ati gukora bishobora kuba icyaha, no gukurikirana. Ariko bo bashobora kuba ngo barabikoreraga inyuma aho tutareba. Icyo ntabwo ari ikibazo. Ngewe umuntu uvuga ngo abantu bagize batya, ngo nza kuri YouTube ndataka ntihagire umuntu uza kumfata, kuri YouTube ntabwo ari kuri RIB. Ariko se kuri RIB se ntishobora kuhakura ibyaha? Niyo mpamvu uyu munsi irimo ibibazo. Ni ukuvuga ngo Niyo mpamvu yamuhamagaje. Kuvuga ngo umuntu akaza akavuga ngo Sabe ngo yishyuye umuntu wanjye, ngo yishyuye umuntu ngo ntaze mu kiganiro, icyo ni icyaha RIB ijya kureba? Ubu se ko yakurikiranye ibyaha byavugwaga kuri Ndimbati, Uretse ntabwo yari bikwiye muri uretse YouTube? Gatoya. Ndimo Ikirego Kuri RIB mu gitondo hatanzwe ikirego. Aho hari Uriya ikirego mukobwa cyatanzwe. yagiye kuri RIB. Wenda ashobora Ariko ibintu bafite aho afite byakomotse. gisunika. Ariko reka tuve yagizeyo. kuri icyo. Yago ari kuri televiziyo akavuga ngo hari umuntu ngo wishyuye abahanzi bose ngo ntazagire wongera kumuha interview n'abatanga ibiganiro. Uragira ngo RIB ize gukurikirana icyo kintu? Kuri we n'umwanzi we, yamuteje ibyago kuko akazi ke kapfuye, ariko ntabwo RIB iri bujya. None se n'icyaha? Si icyaha. Aho Hanyuma ibyo birarangira. Ni nk'uwo wundi wagenda akishyura Kaguha urugero. amatike y'ikipe akayarangiza. Yafashe uyu mwana wari, ubundi hariho ibintu abantu badakora. Yafashe Titi wari muri zone idafite amahitamo. Simbabeshye. Oya, nibyo. Sorry saying that, ndabizi ko ba bandi yise nagi bose bagiye guhaguruka. Muhagarare, ariko mutege amatwi, bahagarare batege amatwi, mbabwize ukuri kuri iyi ngingo. Igihe cyose umuntu uzumva yigamba ko yagaburiye umuntu, uri ikigwari. Kugabura byo kurya. Ibyo kurya. Umuntu wasanze ku bitaro yananiwe kugura serumu, ukamugura serumu, ukaza ukigamba ngo naramufashije mugura serumu, uri ikigwari. Hari ibintu tutaganira. Nta muntu uganira ko wagaburiye umuntu ibyo kurya. Ibyo nibyo abantu baje kukwitira ko uri umuntu mwiza. Waretse abo wagaburiye bakavuga ngo nubwo yagize nabi ariko yatubereye imfura. Abantu baraho barabyina ngo ntawe batafashe. For what? Cyane. Muganga ahagarara avuga ati nubwo mumfunze ko nishe Scovia, ariko navuye abaturage b'i Nyarugenge. Hanyuma Bibaye zero. Nyine urumva yuko ikintu ushobora gukora ibintu byinshi byiza, akamwe kakabyica byose. Ikihari ni iki? Bakabisubiza inyuma. Nari namuhaye inama, cyokora ejo nashimye icyemezo yafashe. Nari nanakimubwiye kare. Yago. Yago, naramubwiye n'aba bantu barwanya ubutegetsi batangiye kukwagaza nk'ikimasa bashaka kurasa umutsi, urisanga ugudutse. Ntabonye ufite ukuntu yabivuze ngo Araza aravuga ati abo bose, ati ibyo nkora jyewe ndabizi, mwinzana mu bibazo byanyu. Ibyo bibazo byabo kuko abireka. Ibyo akora arabizi. Yego. Ibyo akora arabizi. Urumva ibyo akora Hano hari ikibazo arabizi. gihari. RIB nonaha yiduha akanini k'umuriro, ariko itazi indwara turwaye. Nihaguruke mu mabwiriza yanditse. Bascreeninge sosiyete. Nibakora open surgery. Nifungure irebe icyishe umuntu, niyandike, nisi itanga ikiganiro, yihanize gutukana mu ruhame nk'uko amategeko abyita icyaha. Ku bantu bose ariko. Navuze bose. gutukana, ubu abantu bose babazanira iki? Kuri Navuze ijambo kuri gutukana. bose ntibizakunda. Kubera iki? Ntabwo tugeze kugira ikiganiro hariya kuri ya hoteli iyo za Nyarutarama. Ninde wemerewe gutukana? Tukababwira ngo Hari Ninde ukwiye ibidakontororwa se. gutukanwa? Ninde ukwiye gutukwa ahubwo? Ninde ukwiye gutukwa? Ko basigaye Baratubwiye ngo turabwe twese, twara abanyamakuru benshi baragwa ngo ariko iyo mutubwira gutyo, ubu abatukana turabayobewe, tujya kuri Twitter tubarebe. Umwe agashaka no kurondora ngo sinira njya kuvuga amazina, namwe murayazi. Umuntu ujya hari agatuka Ushobora kubivuga nyine nawe akakuzira. Sinzi icyo aba yishyize, bavuga ngo binavugwa ko mumeze nk'aho mukorana. Reka mbabwire. Bakajya banavuga ngo ntabwo tuzi niba mukorana n'uwo muntu cyangwa mudakora. Uretse gato. Ngo ariko kuki mutamukurikira? Uretse nkwereke. Ntuzumva Niba yatutswe umuntu ngo azi ngo ngo azajye kurega. Ngo azajye kurega. Ariko ikintu gihari ni iki? Niba None icyaha kuki Yohani ihagurutse? Niba icyaha cyitwa icyaha, hano ndashaka kumenya. Njya nibuka kera, sinzi uwashubije, ntaza kubyitiranya, niba atari perezida, babaza ngo kuki bafunze Bizimungu, perezida wahoze ari perezida w'u Rwanda. Uwashubije sinibuka uwo ari we, ni kera, ariko Shadadi wumvaga amakuru yo kwegura. Bishobora kugaruka. Yaravuze ngo ntabwo dufunga umuntu azi umuntu, dufunga umuntu kubera icyaha yakoze. Aha ni Umurimo. Funga icyaha. Ni nk'uko inshingano barinda inshingano, ntibarinda umuntu gutyo gusa. Urabona nonaha twajya tubona ba batipe bafite batereye ibiti mu matwi, batumva, baba bumva ibiri mu biti, baca ibintu amakoti anyeganyega. Wari speaker w'inteko umunsi perezida arahiza ba minisitiri, ni impamo ya Mungu, aricaye mu ntebe z'ubururu inyuma aho twicaye. Baregutse bahita bajya ku rundi ruhande. Byabaye nk'amasegonda ushiramo umwuka, bakavuga ati uwapfuye Inshingano tujyaho zimwe. Agenwa na muganga umushyira kuri morgue.